Bakunze baturwanya kandoyi n'akarengane iwacu TV. Manje pasuza mbuga ntimugira amahoro y'Imana. Murabizi ko ari njye akora Imana Theoneste ubasuhuza kandi ngira ngo nongere mbahe amakuru atari vumbi atari mukungu ndetse amakuru y'umwimerere. Iminsi yose tugomba kubaha amakuru kugiye kuko umwanzi igihe agerageza guhindagura amayeri ye agerageza kugenda yihinduranya niko mugomba kwimenya kandi umwanzi ari gutsindwa kuko ibyo yakoze agomba kubiryozwa. Ntabwo tugomba kureberera gutyo gusa. Nshimira abantu bose bakoze sabone, ndagushimira cyane wayikoze n'uwakoze like, ndabashimira cyane. Ariko mwibuke ko mugomba no gukora sabone kuri chaîne yitwa U Rwanda Twifuza, nayo ni yacu. Ubwo abakunzi baturwanya kandoyi yaboneka ujyeho ukoreho, nta kintu bitwaye. Nshimire abantu mwese mudahwema kudutekerezaho no gusenga n'ibindi kandi aba bantu mwese ndabashimira cyane. Nshimire umuntu wese wateye inkunga urugamba, wateye inkunga FRN, wateye inkunga FDL, wateye inkunga guverinoma no gukora mu ngiro, mwese muraba gushimirwa. Kandi mbabwira nti nahanyu nahaje kugira ngo umuntu yicungure kuko ibi byose tuvuga hagomba uruhare rwa buri wese kugira ngo abigeremo uruhare. Ndashimira imirimo mwese aho muri, mukomeze mvuge neza kandi mugumye kugira ngo muhatane kandi igihe n'iki cyo kurwanisha imbaraga za nyuma usigaranye. Abo bose ndabashimira, mukomeze kandi mugire murebe kure, mucane ku maso nk'uko nyakwa Padre Nahimana yavuze, buri muntu wese agumye acane ku maso. Urumva naho abaza kuturangaza no kutujishaho, abo tugomba kuyima amatwi. Ndagira ngo mbabwire ntabwo ninda amakuru ngiye kubabwiraho na makuru make ariko y'ingenzi. Harimo ayo turi bugaruka mu biganiro biri imbere birambuye. Ndashaka kubwira ko hari narayimbabwiye ku mugabo, umugabo uyu nguyu Dogiteri Ndere Mungu Jean Marie Vianney. Uyu Dogiteri Jean Marie Vianney, Jean Marie Vianney Ndere Mungu uyu na hari icyo ntarayimbabwiye, nuko afite ibyangwa by'impunzi ariko mu byukuri akora dema nkuko nabivuze. Igitangaje nuko abagendagenda mu bihugu hirya no hino abazerera, azerera abo yica, azerera abashimuta, abari muri za Malawi, za Mozambique, Afurika y'Epfo, Burundi, Uganda, hirya no hino, ibihugu byose abigendamo, za Tanzania byo muri Afurika byose abigendagendamo abitewe na misiyo yabo ari yo kwica. Ikindi umwaka ushize hagati y'ukwezi kwa gatanu n'ukwa gatandatu yagiye mu gihugu cy'u Burundi, ubwo ibara yari agiye gukorayo ndiho ndatohoza nzaribabwira muri iyi minsi. Ibara yari agiye gukorayo hagati y'ukwezi kwa kane n'ukwa gatanu yagiye Burundi kandi yitwa ngo ni impunzi. Ibara yari agiye gukorayo nzaribabwira kuko afite pasiporo y'u Rwanda. Ntabwo umuntu yahubaga ngo afate pasiporo azere muri gihugu tumwe n'u Rwanda ngo kamemu ajye agenda n'amazi. Ibyo nabivuze, icyo ntabwo nyigarukaho ngira ngo abantu bacyumve. Ikindi mubonye ko agatsiko ugakubiswa hasi, noneho ibyako birangiye mwabibonye, urumva kamaze gukubitwa hasi niko mubonye ko noneho uyu nguyu uyu mwabonye ko hari abatangiye guhakana guhakana ntacyo bagomba guhakana ko bakoze ibyaha. Mwabonye ko bashize itangazo nako bari mu manama yo guhindura ngo amategeko muri Minisiteri y'Ubutabera. Muri Minisiteri y'Ubutabera barashaka gukuraho igihano cya burundu kubera ko babona ko igihugu ntacyo bafite, kubera ko babona ko bamaze gutsinda intambara, kugira ngo amategeko agiye kujyaho, leta igiye kujyaho itazabakurikirana ku byaha bakoze bya byaha by'imyaka ya burundu y'imyaka 30 ngo babikubise hasi. Ubu bari kwitegura kubikubita hasi nako byanatanga bashakaje kubicira mu gasete ya leta ngo umuntu igihano kinini mu Rwanda cy'imyaka 10 hagati y'imyaka 10 hagati y'imyaka 7 n'icumi aricyo gihano kiba kinini. Ubundi abantu bakorerwa amahazabu kuko bari kwitegura ko bagiye kujya mageragere no gufungwa n'abana babo batazakurikira mu myaka myinshi bazahore nyine bari aho ngaho batujijisha. Ayo mategeko nsaba abantu b'inyimirimba nyine abantu bize amategeko tumara gufata igihugu ntabwo tuzagendera kuko bari no kubikora kuko bazi ko igihugu bagomba kukivamo, bazi ko bamaze gutsindwa intambara muri politiki no muri diplomasi cyangwa se diplomasi yose ni kimwe n'intambara y'amasasu bagomba kuyisimwa kuko nta mbaraga bafite. Mubacungire hafi, mubacungire hafi kuko guhindura aya mategeko kari kose se ko bakate bajya bakatira abanyarwanda burundu, abandi bakabakatira zeru, abandi bakakatira imyaka 30 cyangwa 40 kubera iki umunsi ashaka gushyiraho igihano ngo kiri minimum maximum y'imyaka 10 uwo ngo ni umuntu wakoze ibyaha ndengakamere. Iyo rero icyo bari gukora muri kucyumva
bariko barashira amateka azabarengera mube hafi cyangwa kugaruka ikindi mwabonye ko hari abantu b'intagondwa batubese ngo n'impirimbanye batangiye kujisha kuko ntago ashaka kwemera ko umuntu ngo kuko batutisha abantu cyangwa se yakoze ibyaha bavuze ngo kajuga rube ngo yari umuhutu ngo uriya watoze urarushinga intera hamwe wakoreraga intera hamwe cyangwa se washinga umutwe intera hamwe ibyo ndagira ngo mbishimangire ntago kajuga Robert yari umuhutu kajuga Robert yari umututsi naye washinze intera hamwe niwe watwiciye abantu urumva ibyo ngibyo rero ntibabeshye niwe washinze intera hamwe ziraza ziratumara yari umututsi kajuga Robert ndabishimangiye kuko ahavuka turahazi uzamakanya azambwire ntumire abaturanyi be n'abamuzi neza yari umututsi ariko bamwe muri baba bari batubeshya ngo bari muri ya nama ngo bari muri ya nama ngo ni neza ya rubanda harimo bavuze ngo ntago ari umututsi ngo ni umuhutu kubera iki ntago bashaka ko bo bagirwaho n'icyasha muri bwa bw'egristimiste bwabo muri bwa buheza ngundi bwabo baracyagendera ko muri cyagira cyamuko bati niba kuvuga natwe bazatuvuga yari umututsi niwe warushinga intera hamwe njengibyo rero urujijo ruveho uwabivuze uri muri iriya nama cyangwa se uri muri iriya ngo bari abashaka ngo ngi neza y'amahoro harimo uwabivuze asubiremo neza ajye kureba igisekuru cye turamuzi neza ko ari umututsi niwe washinze umutwe w'intara hamwe niwe wari uwukuriye ibyo rero ntazabihakana kajuga Robert niwe wabikoze byose araza aratumara abe iyo rwose urujijo ruveho nyaboneka hatazagira umuntu bajijisha aba bantu bari kwiyoberanya kenshi ariko ibyaha bakoze cyamaze kujya ku mugaragaro kandi akari inyuma karahinda kuko ntago intambara bashoje bashobora kuyitsinda uko babigenza kose uko babihunga ko ikiriho ni ukumanika amaboko bagasaba imbabazi nta kindi murakoze cyane ndabashimiye kandi usaba imbabazi azanazihabwa niko nayo Bibiliya ivuga rega niko nayo Bibiliya ivuga burya usabye imbabazi ushobora kuzihabwa nayo Bibiliya ibivuga ku bemera Imana si ko bari abo batayemera bavuze ko ngo bayirashe murakoze cyane ariko Imana yacu ntagiraswa nibagije aha ngaha ibakubita umunota ku munota. Murakoze.